Ese ashimwe cyane mbahaye ikaze muri ibi byigisho twatangiye tumazemo igihe turimo turaganira ku ijambo ry'Imana. Twagize imbogamizi zatumye tudakomeza ibyigisho mu gihe nk'uko twari twarabyifuje. Mbibasaba imbabazi, ntabwo ari njye byaturutseho, navuga ko ari umwanzi. Kubagerageje kumbaza impamvu inbox narabasubije, yaba ari kuri Facebook nabo kuri WhatsApp, abo nashoboye gusubiza nuko message zambanye nyinshi kandi nkagiramo n'urugendo. Ntabwo ndi muri Gabon, ndi muri Benin. Ntabwo ndabona rwose umwanya wo gusubiza message zose mfite. Mbasaba imbabazi, ariko ndaza gushaka igihe zisubize. Niseguraga ku bantu bashaka ko baje bati kuki ibyigisho byahagaze. Hari bamwe nabashe gusubiza, ariko nabo ntasubije kubera ikibazo cy'umwanya. Ariko Imana iduhaye uburyo. Ntekereza yuko mu gihe nzamara hano muri Benin, ibyigisho tuzabisoza. Sitani rero rwangije kuva tugitangira uko nababwiye, ariko Imana ishimwe yuko ndabyizeje nakujana yuko ubu ngubu tuzabisoza. Imana ibiberwe icyubahiro. Mbahaye ikaze rero. Ndi kubona Masabo Pacifique, Hope d'Amour, Munyangeri Gaston, Kubwimana Jeannette, Abigail n'abandi mwese muri live. Imana ibahe umugisha. Tugiye gusubukura no byigisho n'ubundi tugiye gusubukura aho twabisubikiye. Murabizi ko turi kwiga Matayo 24 umurongo ku murongo, nta na hamwe dusimbutse. Twabonye kubera iki Matayo 24 ugenderewe ari intore. Niho twagarukiye icyigisho twasoje. Twabonye kuki ugenderewe ari intore z'Imana. Ari Yesu twabonye yuko azaza kurengera intore ze vuba. Satani twabonye yuko ikintu agendereye kugira ngo azayobye n'intore n'abigenza gute niba bishoboka. Twari bazaga ngo kubera iki intore. Twaje kubira mu cyico cyatambutse, twasanze yuko ikizaranga intore z'Imana ari ugushikama mu kwizera mu gihe cyose hazaba hari ibihe biheruka, bikomeye, ibihwanye n'umubabaro wa Yakobo, umubabaro utarigeze kubaho. Twabonye ko abantu bagiranwa n'abitwa intore z'Imana nibo Imana izabihanze amaso, ni nabo Satani azaba ahanze amaso. Muri kano kanya rero n'ubundi tugiye gukomereza icyo cyigisho aho ikindi cyasubikiye. Tugiye kuganira amagambo aboneka Matayo 24. Turasoma duhere ku murongo wa 37. Ndabasaba mu bumbure Bibiliya zanyu. Matayo 24 tusoma duhere ku murongo 37 tumanuke tugeze ku murongo 39. Niyo magambo tugiye kuganira. Ariko mbere yuko tubumbura ijambo ry'Imana, Asitarike, Imana igumugisha nawe n'abandi mwese muri kunyereka yuko mukurikiye live. Imana ibaho umugisha, ndetse n'abandi barabize gukurikira nyuma y'icyigisho ko kirazaguma kuri YouTube. Namwe n'ubundi Imana ibahe umugisha. Ntabwo ndi bukomeze kuvuga amazina yose y'abari live. Mwese Imana ibahe umugisha. Rero munyemerere mufate ijambo ry'Imana nkuko nanjye munandi ifite, ahasigaye turibumbure tubane maso mu ijambo ry'Imana. Mbere yuko turibumbura nkuko mbabwiye isomo tugiye kwiga Matayo 24:37 kugeza 39, tugiye guca bugufi duhe Imana icyubahiro maze dusenge. Mana yacu, Mana dukunda, turagushimiye cyane. Tugushimiye yuko uduhaye amahirwe. Satani yagiye twima uburyo kenshi kugira ngo dukomeze ibyigisho, ariko tugushimiye ko wowe uducira inzira kugira ngo tusubukure kandi tubashe kubisoza nk'uko iki gice gisoreza. Wifuza ko natwe dusoreza dusobanukiwe, atari gusobanukirwa gusa, ahubwo wifuza ko tunagendera mu cyo turiwe tumaze kubona. Tugushimiye byinshi wagiye ukora mu mitima yacu kubw'ibyigisho. Tugushimiye n'ibindi witeguye gukora. Mu cyigisho cyashize twabonye yuko ikimenyetso cya nyuma uzagaragaza yuko wita ku bana bawe bazaguma mu kwizera, nuko ngo uzaza kubarengera kandi vuba. Ariko asigaye ikibazo kibaza ngo mbese umwana w'umuntu azasanga kwizera kukiri mu isi ukoresheje ijambo kugira ngo uturimo kwizera. Uri hafi kugaruka, turabyizeye. Tugiye kureba ngo mbese uzagaruka gute. Turakwinjize kugira ngo ukugaruka kwa Yesu kwavuzwe Matayo 24 ukudusobanurire, bityo ibyo abantu biteguye kugaruka kwa Yesu atari ukwanditswemo hano, nitumara gusobanukirwa ukwanditsemo hano, utubashe kujya dufata icyemezo wifuza ko dufata, kuko kugaruka kuvugwamo hano kurihariye kurenza uko abantu biteguye. Turakwinjize kugira ngo bidusobanurire ko ijambo ryawe Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi
usobanuye ngo kugaruka kwa Yesu kwavuzwe, kuza nk'umujura kwavuzwe ni ukuhe, bityo utubashe kugira ngo nitumara kubisobanukirwa utere no kugira ngo dufate icyemezo cyo kwihana mbere y'uko urugi rw'imbabazi rukingwa. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Matayo 24 tugiye gusoma ku 37 kugeza ku 39. haranditse ngo uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Matayo 24:37 turageza ku 39. haranditse ngo uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge. 39 ntibabimenya kugeza aho umwuzure wazi ukabatwara bose. No kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. No kuza k'umwana w'umuntu kuzaba gute? Kuza k'umwana w'umuntu kuzaba nk'uko iminsi ya Nowa yari igenjeje gute? Nk'uko iminsi ya Nowa yari imeze. Iminsi ya Nowa batubwiye ukuntu yari imeze. Nuko iminsi ya Nowa abantu bararyaga, baranywaga, barongoraga, barashyingiraga, ntibamenye Nowa yinjiriye mu nkuge. Batubwiye ngo niko n'iminsi ya Nowa nayo izagenza gute? Izamera. Hano harimo ibintu bibiri Yesu ashaka yuko twiga. Yesu arimo arageranya iminsi ya Nowa. Yesu arimo arageranya iminsi ya Nowa n'iminsi y'ikitwa kugaruka kwe, cyangwa se kuza k'umwana w'umuntu. Ukuza k'umwana w'umuntu ni ukuhe? Turaza kukureba. Icya kabiri, Yesu arashaka yuko tugenzura muri irino somo kugira ngo tugenzure ngo iminsi ya Nowa yari igabanyije mu byiciro bingahe. Iminsi ya Nowa yari igabanyije mu byiciro bingahe? Ibyiciro iminsi ya Nowa yari igabanyijemo byari ibyiciro 4. Tujye kubireba. Icyiciro cya mbere ni mbere y'umwuzure. Mbere y'umwuzure umugabane w'uko abantu muri iyo minsi barabayeho yari yihe? Abantu bari bafite barangwaga n'iyi mibereho mbere y'uko umwuzure uza. Uwo ni umugabane wa mbere. Dukeneye kwiga ngo mbere y'umwuzure abantu bari bameze bate. Kabiri, dukeneye kumenya ngo Nowa amaze kwinjira mu nkuge, urugi rugakingwa, abantu bari bafite ihe myitwarire. Ese abantu barihana? Ese hari abantu bafashe icyemezo gitandukanye n'icyo bari barafashe mbere y'uko Nowa yinjira mu nkuge? Umugabane wa gatatu, iminsi 7 Nowa ari mu nkuge wenyine, imvura itaragwa, abantu bari bameze bate? Donc ndifuza kuvuga iyi migabane uko ari ine. Umugabane wa mbere, mbere y'uko Nowa yinjira mu nkuge, abantu bari bameze bate? Mbere mu minsi ya Nowa abantu bari bameze bate? Ijambo ry'Imana rirasa kutwereka ko bari bameze. Kuko Yesu kuba yaraduhaye iri somo yagira ngo tugenzure umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko, nk'uko twayibonye aha tuhige bike n'ahangaha bike. Mbere y'uko Nowa yinjira mu nkuge byari bimeze gute? Mbere y'uko umwuzure byari bimeze gute? Uwo ni umugabane wa mbere. Umugabane wa kabiri, Nowa amaze kwinjira mu nkuge byagenze bite? Nowa amaze kwinjira mu nkuge byagenze bite? Umugabane wa gatatu, Nowa amaze kwinjira mu nkuge akamara ko hashize iminsi 7 imvura itaragwa, byagenze gute kuri Nowa? Byagenze gute ku bantu bari bari hanze y'inkuge? Umugabane wa kane ni igihe giheruka, none ubwo imvura yagenzaga gute? Ubwo imvura yagwaga, ubwo amazi yo hejuru n'amazi yo mu nda y'isi byazaga bikitura ku bantu, byagenze gute? Iyi migabane ine Yesu niyo yifuza yuko twiga. Yesu yifuza yuko tuyigenzura buri mugabane ukwawo, tugahita tureba ngo none se ko Yesu yavuze ngo no kuza k'umwana niko kuzamera. Iri somo abantu benshi bagiye baryiga nabi. Murabizi yuko mu kwiga nk'uko twabibonye umugambi w'ibyigisho yego bigendere kugira ngo tunihane, ariko binagendera kugira ngo dukosore amakosa twagiye twiga by'igihe kirekire. Abantu benshi bajya biga Matayo 24 bakiga iri somo surtout iri somo bashaka gutaberekana yuko ari kuza kwa Yesu agarutse mu ijuru, ariko ndagira amabwire yuko atari byo. Tugiye kubireba, ntago ari amagambo yanjye, si ubusobanuro bwanjye bushya, ahubwo turera dukoresheje Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Ni iki Yesu yavugaga kuza k'umwana w'umuntu? Kuko abantu mu minsi ya Nowa bahanze amaso ku kintu kitari ukuri, igihe kitari ukuri, bibeshye ku gihe kitari cyo, bituma n'igikorwa cy'ukuri bagenza gute? Bakibeshyaho. No muri iki gihe abantu bahanze amaso ku kintu navuga ngo kitari ukuri, cyangwa yego kibasha kuba ari ukuri, ariko icy'ukuri kurusha icyo ngicyo, icyo Imana yifuza ko bahanga amaso kirenze icyo ngicyo, ntago abantu bagihanze amaso ni bake cyane. Tugiye kubireba. Munyemere iyi migabane uko ari ine, tuyirebe buri mugabane ukwawo. Mbere y'umwuzure abantu bari bameze gute? Ijambo ry'Imana ritubwira yuko mbere y'umwuzure
abantu bahawe igihe gihagije cyo kwihana. Mbere y'umwuzure abantu bo mu gihe cyo kwa Nowa bahawe igihe gihagije cyo kwihana. Yesu nawe ni ukuvuga ngo kuba tubwiye ngo igihe cye cyo kuza gihwanye n'igihe cyo mu minsi yo kwa Nowa, ni ukuvuga ngo agiye kutubwira ngo niba mu gihe cyo kwa Nowa barahawe imyaka 120 yo kwihana, abo minsi y'imperuka nabo baza barahawe imyaka ihagije kugenza gute yo kwihana. Itangiriro igice cya 6:3 batubwira neza yuko abantu mu minsi yo kwa Nowa bahawe igihe kigejeje gute gihagije cyo kwihana. Itangiriro mu nyemere tujyaneyo, itangiriro igice cya 6:3 aranditse ngo Uwiteka aravuga ati, Itangiriro 6:3, Uwiteka aravuga ati umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri, nuko rero imyaka yabo izaba imyaka 120. Si ukuvuga yuko imyaka 120 bahawe ari imyaka y'uburame, ahubwo ni imyaka y'igihe cy'imbabazi bari barahawe kugira ngo ari abarengeje imyaka 120, ari abari batarageza imyaka 120, ari ab'umwuzure uzasanga bakiri bato bagifite imyaka 15, 20, 30, 50, bari bahawe bose imyaka 120 kugira ngo babwirizwe ubutumwa. Bari bahawe igihe cy'ubuhanuzi gihwanye n'imyaka 120. Ese iyo myaka ni mikeya? Iyo myaka ni mikeya bakurikiye ndifuza kureba. Iyo myaka 120 ni mikeya? Ntago ari mikeya. Murakoze cyane, ndi kubona comment. Ntago imyaka 120 yari imyaka mikeya. Yari imyaka myinshi cyane, kuko abayigeza muri kino gihe cyacu ni mbarwa. Ni ukuvuga ngo Nowa yaba ari umubwiriza ubwiriza ubuhanuzi cyangwa se ubwiriza ubutumwa bujyanye n'igihe abantu bagenje gute bahawe. Muri kino gihe cyacu abantu natwe twahawe igihe cy'imbabazi cyane rwose. Ese ubutumwa bwacu bwa bufite igihe buzagerera bukarangira cyane rwose? Niba ariko bimeze, ese ni iki twakora muri kino gihe kugira ngo icyo gihe twahawe kizabashe gusanga twarafashe icyemezo kijyanye n'icyemezo Imana ifuza yuko dufata? Petero we yaranditse mu gakabiri bwa Petero igice cya 2:5, ntabwo twasoma yuko Nowa yari umubwiriza wo gukiranuka. Ni ukuvuga ngo Nowa ibibwiriza byose yigisha mu myaka 120. Ubutumwa bwose Nowa yigisha mu myaka 120 bwari ubutumwa bujyana n'abantu kuvana mu byaha bajya mu kugenza gute mu gukiranuka. Nowa ubwo butumwa yabwije rero. Ikibazo ngiye kubaza ni ikibazo cy'abana. Ese ni ubutumwa bwemewe cyangwa ni ubutumwa bwanze? Ni ubutumwa abantu batemeye. Munyemerere turebe tugenzure gatoya ubutumwa Nowa yari afite. Ubutumwa Nowa yari abwirije ni ibiki byari bikuye mu butumwa bwa Nowa? Ijambo ry'Imana tubwira neza yuko Nowa yabwirije ubutumwa bw'ibintu byari bitaraba ariko byagombaga kuzaba. Kuko mwibuke neza mu cyiciro cyabanjije iki, twabonye yuko ikibazo gikomeye gishingiye kugenza gute ku kwizera ko abantu bagomba kunyeganyezwa. Murabyibuka mu gihe cy'umubaro wa Yakobo, ni mu gihe abantu bagomba kugeragezwa kwizera kwabo, kandi kwizera kuzageragezwa no kwizera ko abantu bitwa intore z'Imana, abantu batagomba gusubira inyuma ngo bishoboke. Imana igomba kuzabajyana mu ijuru izi neza yuko kwizera kwabo kwageze ku rwego kwizera Imana 100%. None mureke tubihuze n'iki cyo kwa Nowa, kubera ko ibyigisho birakurikirana nk'uko biteguye, kimwe kigenda gifungurira ikindi. None munyemerere mbabaza, Nowa kubwiriza abantu yuko hazaza ikintu cyitwa imvura bari bayizi? Ntayo bari bazi. Turaza kureba ayo magambo mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi. Ntabwo bari bazi ikintu cyitwa imvura. Yarababwira ngo imvura izaza. Yababwirizaga ikintu kitigeze kiba mu mateka cyagomba kuzagenza gute kuzaza. Uyu munsi natwe dufite ubutumwa bujyanye n'igihe Imana yahaye ubwoko bwayo. Tuzi neza yuko itegeko ry'icyumweru niritangazwa, abantu bagashyirwaho agahato. Igihe cy'imbabazi kizaba cyaragenje gute? Cyararangiye mbere gato y'uko itegeko ry'icyumweru ritangazwa. Niko inyandiko dufite zivuga. Mu gitabo cyitwa Ihame ry'Itorero handitse yuko imbabazi zarangira ku bantu mbere y'uko itegeko ry'icyumweru ritangazwa. Ntabwo ari ku itegeko ry'icyumweru ritangazwa. Itegeko ry'icyumweru nitangazwa azaba ari ikimenyetso cyereka abantu yuko imbabazi zimaze igihe gito zaragenje gute zarakuwe ku bantu. Ariko uyu munsi twebwe iby'itegeko ry'icyumweru ntibihwanye n'iby'imvura mu gihe cyo kwa Nowa, kubera ko ni ikintu kitari cyaba ariko kizagenza gute kizaba. Iyo tubyize abantu babyemera bangana iki? Ni bake cyane. Mu gihe cyo kwa Nowa ubwo yababwiraga ngo imvura izagwa, abantu baramusubizaga ngo ariko turabona uko byari bimeze, ariko bigenje gute? Ariko bimeze. Byashoboka yuko abantu bakoraga muri meteo, reka tuvuge yuko na muri cya gihe abagwa meteo, abantu biga ibyo kugenzura ikirere, byashoboka yuko nabo bari bafite siyansi igenzura ikirere. Noneho bakibaza bati ko tubona dukoresheje siyansi yacu
ko tubona dukoresheje siyansi, ko tubona yuko imvura itazigera ibaho, ko tubona yuko nta kintu kizigera gihindura uko tusanzwe tubayeho, bityo bakwifasha siyansi bakavuga bati ntago isi izagenza gute, izigera irimbuka. Ibyo bintu Nowa arimo arabwiriza dukoresheje siyansi tubona bitazagenza gute, bitazashoboka. Mene magambo bari abakobanye nk'uko Petero bahanuye ko baravuga bati uko byahoze niko bikigenje gute, niko bikimeze. Ese bitewe n'abayobozi b'amadini, abize za teoloji, reka tugenzure turebe tuti reka mu gihe cyo kwa Nowa Petero ko ari abantu bari bafite iyobokamana. Ese abo mu isi iyobokamana ni iki bavugaga? Abayobozi b'amadini wenda baravugaga bati Imana ikunda abantu cyane, ntabwo tubona Imana mu rukundo rwayo ibasha kuzarimbuza abantu icyo kintu cyitwa amazi angana gutyo. Muri kino gihe iyo nyigisho iriho ivuga yuko Imana ari urukundo, Imana itashobora kurimbura abantu. Iyo nyigisho irahari cyangwa ntabwo ihari? Inyigisho irahari. Reka dufate urugero gato ku Bayehova. Bavuga ko Imana mu rukundo rwayo, niba twebwe umubyeyi atafata akaboko k'umwana ngo agashyire mu muriro, niko Bayehova bigisha, ni gute Imana mu rukundo rwayo yabasha gufata abantu ikabatwikisha umuriro? Bityo Bayehova bagahakana yuko Imana itazigera igenza gute, irimbuza isi uyu muriro. Kandi ayo masomo hari muri Bibiliya. Si Abayehova gusa, natwe mu madini ya Giprotestanti, Abadventiste, n'abandi barokore n'abandi, abenshi bavuga bati oya ntabwo kurimbuka kuzabaho. Hari abamaze kugera kuri iyo myumvire. Imana ni urukundo, mubwiriza urukundo gusa, mwe kubwiriza abantu iby'urubanza ruzaza. Ibyo bintu biriho cyane ntabwo biriho? Biriho cyane rwose. Ahari abandi baravuga bati no wenyine si ufite ukuri, natwe dufite ukuri. Ukuri kuri relative. Ntabwo twakwizera ibyo Nowa ari kubwiriza gusa nkaho twebwe ibyo tuvuga atari ukuri. Kuki twakwemera ibyo Nowa abwiriza kandi nta proof afite, nta bihamya bifatika afite? Kuko tureba muri siyansi tugasanga nta bihari, twarebera mu rukundo rw'Imana tugasanga ntabwo bihari, twarebera muri meteo tugasanga mu kugenzura iby'ikirere tugasanga ntabwo ibyo ari kubwiriza nta shingiro bifite. Bityo Nowa to nta kuri afite, natwe ibyo turi kuvuga ni ukuri. Mwe kwizera Nowa, ahubwo natwe mugenze gute? Mutwizere. Ese Nowa yarafite ababwiriza abandi babibura ibyo arimo arabwiriza? Cyane rwose, cyane rwose. Muri kino gihe hari abantu biteguye kuba umuntu w'Imana, Imana imuhagurukije, yabwiriza ubutumwa bagahita bitegura nabo guhita bajya ku rundi ruhande bakabwiriza ubutumwa bibura ibyo yabwirije. Cyane rwose. Mu gihe cyo kubana abantu ko byari bimeze, no muri kino gihe niko bimeze. Byashoboka yuko abanyamateka, abantu bize amateka cyane, bari mu gihe cyo kwa Nowa, bavugaga bati twebwe turimo turacukumbura amateka kuva kuri Adamu, turabona nta gihe nk'icyo kigeze kibaho. Twifashe amateka rero, twebwe mu buhanga bwacu bw'amateka ntabwo Imana izigera irimbura isi, kuko twize dukoresheje itegeko rivuga ngo ibyahoze n'ibyo bizongera kubaho. Turabona ibintu bitarigeze bibaho, bityo ntabwo byagenza gute, ntabwo Imana yabizana muri kino gihe. Ubu ngubu si Imana ijya kwiga ubugome bwo kuzarimbuza abantu, kuko mu mateka turabona yuko na ba Kayini ntabwo Imana igeze barimbuza ibintu nk'ibyo. Bakifasha amateka kugira ngo basenye ibyo Nowa arimo aragenza gute, ibyo Nowa ari kubwiriza. Abizi iby'indwara zo mu mutwe baravuga bati hari Nowa yarasaze, arwaye mu mutwe, ibyiza no kumushakira abakansara, no kumushakira abajyanama bagomba kumufasha, kubera yuko ibintu ari kuvuga Nowa yagize trouble mental. Byashoboka kandi yuko abantu benshi barwanyaga Nowa mu buryo budasanzwe. Abize sociology, abize iby'imibanire y'abantu n'abandi, baravuga bati Nowa aje guteza ikibazo societe, Nowa aje kuzana ikibazo muri rubanda, Nowa aje gutuma umuryango mugari ucikamo ibice. Nowa ntabwo ashaka yuko abantu bunga ubumwe. Nowa ibyo ari kwigisha ni ikibazo, aje guteza societe ikibazo, ibyiza ni ukumwikiza. Ariko akababwiza ukuri, nubwo ibice by'abantu byose tubibonye, barwanyaga Nowa kandi bashingiye mu byurabwenge zabo, bari bafite uburyo bwo kuburwanya. Nowa yarari mu kuri. Amen. Nowa yarari mu kuri, nubwo ukuri kwe abantu batagenzaga gute, batakwemeraga. Uwo ni umugabane wa mbere y'umwuzure uko byari bimeze. Noneho munyemere turebe Nowa amaze kwinjira mu nkuge, we n'inyamaswa, urugi rugakingwa. Byagenze bite? Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 15 na 16. Uwo n'umugabane wa mbere. Ese tukira mbere y'umwuzure uko byari bimeze, n'uyu munsi niko bimeze? Mbere y'umwuzure uko byari bimeze, tushingiye juste gusa ku bintu bike tugenzuye, n'uyu munsi niko bimeze? Cyane rwose. Iby'Imana yavuze abantu bakibyizera ni bangahe? Abakizera ubuhanuzi bw'igihe Imana yashyizeho, abakibyemera ni bangahe? Ariko murebe, abantu benshi bagendereye kugira ngo barwanye iby'Imana yavuze.
kuruta ko abantu benshi bagendereye gushikama no mu gukoresha ibishoboka byose kugira ngo bashikame mu by'Imana agenje gute mu by'Imana yavuze. Aho ni imbere y'umwuzure dushingiye ku byo ikindi dufite abakobanyi bavuga uko byahoze niko bikimeze. Bafite nk'uko Petero abivuze. None munyemere tujye ku mugabane wa kabiri turebe noneho urugi rumaze gukinwa no maze kwinjira mu nkugi byagenze gute. Tangiro 7:15-16 haranditsemo. Hagira umuntu urambirwa umunyemerere ko turimo turashyira fondation nababwiye ngo tujye kwiga ibintu bidasanzwe. Nkuko muri buri cyigisho Imana ijye dufasha tukabonamo ikintu tutigeze tubona. Ndababwiza ukuri tugiye kubona ibintu tutigeze tubona muri kino cyigisho. Ndabizi yuko muri kuvuga muti ibi ni ibyano watusanze tubizi. Hold on, mwihangane tugumane mu cyigisho. Ndabizeza yuko tujye kubona ibintu mutigeze mubona, atari uko nshaka kuzana ibintu bishya, ahubwo nuko Imana yifuza yuko bitewe n'ibintu Imana yifuza kutwigisha, Imana iragira ngo dufate icyemezo yifuza ko dufata mu gihe nk'iki. Amen. Tangiro 15:16 haranditsemo. Birinjira ibintu byose, donc inyamaswa n'ibiki birinjira mu nkuge bisanganwa mu nkuge bibiri mu bifite umubiri byose birimo umwuka w'ubugingo. 16 ibyinjiye byari kigabo n'ikigore cyo mu bifite umubiri byose uko Imana bitegetse, uko Imana yamutegetse, Uwiteka amukingiraniramo. Iyi ni ryo jambo rikomeye cyane ifuze ko turebe. Uwiteka akingiranira Nowa mu nkuge ku buryo Nowa atabashaga gusohoka ngo byemere, kandi abari inyuma y'inkuge ntibashoboraga nabo kwinjira ngo bigenze gute byemere. Mu yandi magambo Imana yakinze urugi ku buryo Nowa atashobora gusohoka, kandi abari inyuma y'urugi batashobora kugenza gute kwinjira. Mu yandi magambo igihe cy'ubutumwa abantu bagenewe kimaze gusohora, Imana yagomba gushyira ikimenyetso kubitwa ko bemeye ubutumwa, abo bari Nowa n'umuryango we n'izo nyamaswa, maze isi igabanywamo imigabane ingahe? Imigabane ibiri. Hari umugabane w'abemeye ubutumwa, Nowa n'izo nyamaswa binjira mu nkuge, Imana ishyiraho ikimenyetso, kandi undi mugabane wa kabiri w'abanze ubutumwa bahise bashyirwa inyuma, maze bitewe n'uko Imana amaze gushyira ikimenyetso ku bwoko bwayo, hakurikiraho undi mugabane wa gatatu witwa ngo nyuma y'uruko urujyo maze gukingwa abantu byagenze gute. Iteka ryose mbere y'uko Imana ifata icyemezo cyo kugira ngo icyemezo giheruka, irabanza igashyira ikimenyetso ku bwoko bwayo. Amen. Natwe muri kino gihe ubutumwa twahawe uko abantu barushaho kubwemera, ijambo ry'Imana tubwire ko twerezwa mu kwemera ubutumwa. Uko twemera ubutumwa Imana duhaye, tugatera intambwe ku kintu kimwe, Imana iduteza intambwe ku yindi, Imana ikatuzanira ubundi butumwa. Gutyo niko umuntu agenda yezwa kuzajya ubwo tuzagera ku gihugu gishize cya Kristo. Ariko iyo umuntu yanga ubutumwa, iyo umuntu akerense ubutumwa, iyo umuntu yitwara uko mu minsi yo kwa Nowa bari bameze, niko umuntu ashobora kugenda atakaza imbaraga kuzageza ubwo n'umucyo yari yarakiriye uzasigara umuhindukiye umwijima, ndetse umwijima wicura buri nkuko ibihamya dufite bitubwiye. Umugabane wa gatatu Nowa amaze gushyirwaho ikimenyetso byagenze gute. Ijambo ry'Imana tubwira yuko hahise hanyuraho iminsi 7 imvura itaragwa. Aha niho tugiye guhuriza iki cyigisho n'icyigisho cyabanje cy'ubushize. Iminsi 7 Nowa ari mu nkuge wenyine n'inyamaswa byagenze gute. Ijambo ry'Imana tubwira yuko imvura ntiyaguye. Imvura itaguye, Nowa yari mu gihe cyo kugeragezwa kugira ngo kwizera kwe kugenze gute kugeragezwe. Ariko kandi iyo minsi yari yo kugira ngo n'ubundi babantu binangiye, babantu banze ubutumwa, nabo kwinangira kwabo kurushaho kuzamuka kugera ku rwego n'ubundi kurimburwa kwabo kuba gushyitse. Iminsi 7 Nowa ari wenyine mu nkuge. Iyi minsi 7 yari iminsi ikomeye cyane yo kugeragezwa. Nowa mu yandi magambo yaribazaga ati, ko nabwirije ngo imvura izagwa, kubera iki imvura itagwa? Ategereza umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu kuzageza ku wa 7, ku wa gatandatu imvura yaranze kugwa. Ariko nubwo imvura itaguye ku munsi wa mbere, nibwe ku wa kabiri, nibwe ku wa gatatu, nibwe ku wa gatanu, nyuma y'umunsi wa 7 imvura agenje gute? Imvura yaraguye. Bana b'Imana ndagira mbabwire ngo nubwo kuva mu cyamaganani Imana yabwiye itorero, Imana ikayihereza ubutumwa buheruka, nubwo mu bigaragarira amaso y'abantu ubutumwa butarasohora, ndababwiza ukuri ngo ubutumwa amaherezo igitinze kizaza nuko buzagenza gute buzasohora. Kwizera bwoko bw'Imana kugiye kuzageragezwa. Twarabonye mu cyiciro kibanziriza iki kivuga kubera intore, umuntu utarakirebye azagenda kirebe. Twabonye yuko kwizera kwacu kuzageragezwa. Tugomba gusenga tugomba gushyirwa mu gihe
dusenga tukumva isengesho ryacu nizamuka ngo rigere ku Mana. Icyo gihe ni igihe cyo kugeragezwa, ni igihe cyitwa igihe cy'umubabaro wa Yakobo. Abari hanze y'inkuge nabo ariko iki gihe barushaho kwinangira. Bamaze kwinangira, haje umugabane wa kane ariwo nabo twabonye, noneho imvura iragwa. Imvura ije kugwa, cyari igihe navuga ngo ni igihe Imana yagomba gushyira iherezo ku binangiye. Tangiriro 7:11 haranditse ngo Tangiriro 7:11 mu mwaka 600 w'ubukuru bwa Nowa, mu kwezi kwa kabiri ku munsi wa 17, amasoko y'ikuzimu yose arazibuka, imigomero yo mu ijuru yose iragomororwa. Kubera icyo bivuze yuko ari amasoko yo mu nda y'isi n'amasoko yo mu ijuru. Nuko Imana irema mu cyumweru cya mbere, ntabwo ufite umwanya wo gutindamo ngo tubirebe. Mu cyumweru cya mbere Imana irema, murabyibuka, Imana biratubwira yuko Imana yatandukanyije amazi yo mu isanzure. Amazi amwe Imana irazamura iyashingiranira hejuru, andi mazi Imana irafata yabika mu nda y'isi ikuzimu. Ayo mazi yabitswe hejuru niyo Imana, ntabwo Imana yaremye imvura. Oya, Imana yari yamaze kurema mu cyumweru cy'irema. Ahubwo Imana baratubwiye ngo yafunguye amasoko yo mu ijuru, aho Imana yabitse amazi. Kandi n'amasoko yo mu nda y'isi, hahandi mu cyumweru cy'irema, muze kujya kwiga icyumweru cya mbere cy'irema, mu igice cya mbere muraza kubibona yuko Imana yafashe amazi yo mu isanzure iyagabanyamo kabiri, amwe iyabika hejuru, andi yabika munsi. Ayo mazi Imana yabitse gutyo muri ubwo buryo bubiri mu cyumweru cy'irema, niyo Imana yarekuye. Imana imaze kuyarekura, ayo mazi arongera abudikira isi isubira nk'uko yari imeze mu cyumweru cya mbere. Mu cyumweru cya mbere cy'iremwa, isi yose yuzurwa n'amazi. Aho turebye gato cyane ku byabaye mu gihe cyo kwa Nowa, Mwimerere mu matariki 24, kugira ngo turebe noneho ni iki Imana ishaka ko twigamo, ni iki gikomeye Imana ishaka ko twigamo, ni iki Imana ikeneye ko tugenzura tumaze kwiga imigabane ine, ni iki nge namwe Imana ifuza ko twiga muri kino gihe. Kubera ko uko niko byari bimeze mu minsi yo kwa Nowa. Matema 24, 3:7-9 nk'uko twahasomye. Munyemerere twongeye dusubireyo. Handitse ngo iki? Handitse ngo uko iminsi ya Nowa yari iri, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Munyemerere duhagarare aho ngaho. Uko iminsi ya Nowa yari iri, niko n'iminsi y'Umwana w'umuntu yo kuza k'Umwana w'umuntu izagenza gute? Izaba. Ibihe biri kuvugwamo hano ntabwo ari ibyo garuka kwa Yesu. Kuza k'Umwana w'umuntu kuvugwamo hano, ndabizi yuko bamwe mugiye guta mugira ikibazo mukavuga muti, none se ko abapasitoro bacu, ko ababwiza bacu, wenda ko nawe hari igihe watwigisha tubwira ko ariko kuza kwa Yesu kuzaba kumeze. Niba ariko nabyigishije, uyu munsi mbisaba imbabazi ku mugaragaro, kubera yuko umucyo mushyashya urenze uwo tugiye gusoma ihame by'itorero urerekana ko atari ukugaruka kwa Yesu, ahubwo ni irangira ry'imbabazi. Nirangira ry'imbabazi. Kuza kwa Yesu kuvugwa hano, kuza k'Umwana w'umuntu kuvugwa hano, kuvuga ngo guhanye n'iminsi yo kwa Nowa, ntabwo ari ugaruka kwa Yesu, ahubwo ni irangira ry'imbabazi ribanziriza kugaruka kwande? Kwa Yesu. Tugiye kubireba hano. Niba hari umuntu nigeze mbyigisha gutyo, rwose nanjye niwo mucyo nari mfite ujyanye n'icyo gihe, mbisaba imbabazi rwose. Ariko munyemerere tugebe umucyo mushya Imana ifuza kuduherezamo hano. Mu yandi magambo, ibyanditswe hano mu matariki 24, umurongo wa 37-39, aho batubwira iby'iminsi ya kwa Nowa uko yari imeze, bihwanye n'incamake y'ibyanditswe mu Matema 24 uhereye ku murongo wa 14 ukamanuka kugeza ku murongo wa 36. Ibyanditswe mu Matema 24 umurongo wa 37 kugeza ku murongo wa 39 ni incamake gusa y'ibyanditswe kuva ku Matema 24 uhereye ku murongo wa 14 ukageza ku murongo wa 36. Mureke dusome cyangwa se twiyibutse kuko twarabyiganye mu byisho byatambutse. Turebe ku murongo wa 14 handitse ngo iki? Haranditse ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami, ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose. Matema 24:14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo ubwami bw'ameza amahanga yose nibwo imperuka izahera kukagenza gute? Ikaza. Myani magambo, mbere yuko urugi rukingwa, mbere yuko iherezo ry'abanyabyaha rishyirwa mu gihe cyo kwa Nowa, Nowa kubwiriza ubutumwa, ko twabanje kureba imigabane ine Yesu yashakaga yuko dutinda mu minsi yo kwa Nowa. Twabonye yuko hari umugabane wa mbere yuko Nowa yinjira mu nkuge, hari Nowa amaze kwinjira mu nkuge, hari iminsi 7 bari mu nkuge, hari no mu gihe imvura yaguye. None umugabane wa mbere twabonye yuko uko abantu barameze, Nowa ari kwigisha ubutumwa mu myaka 20. Natwe mbere yuko iherezo riza, mbere ko igihe cy'imbabazi kirangira, ubutumwa buzigishwa. Matema 24:14, ubutumwa bugomba kubanza kugenza gute? Kwigishwa. Ubutumwa nimara kwigishwa 15 twarabyiganye. Matema 24:15 ari nayo ikurikira. Atubwire ko ikizara cy'umurimbuzi kigomba guhagarara hera, kandi ikizara cy'umurimbuzi kimaze guhagarara hera,
abantu batashyirwaho ikimenyetso. Abari Yudaya bagahungira ku misozi, ubutongera kujya kwivanga n'abadafite ikimenyetso, abari hejuru y'inzu bagahita bahunga, abantu bose bagahita bahunga, abantu bagatandukanywa mu migabane ingahe? 2. Abo twiganye ibyigisho twabonye ko ikiza cy'umurimbuzi ni cyiza kugira ngo abantu bashyirwe mu migabane ingahe? Mu migabane 2, ubutongera kwivanga. None mu gihe cyo kwa Nowa twabibonye, Nowa amaze kwiza ubutumwa, Imana yaraje, ni Imana ibikora, ni Imana ishyira abantu ikimenyetso. Nowa ni wakinze urugi cyane, Imana yaje ikamukingiranira mu nkuge. Uko twabisoma, Imana yarashingiranira Nowa mu nkuge. Mu yandi magambo, Imana yashyize ikimenyetso kuri Nowa n'umuryango we, abari hanze ntibashyirwaho ikimenyetso. Uko abantu bemera ubutumwa bw'amarika wa 3 niko bashyirwaho ikimenyetso. Uko abantu bemera ubutumwa bwa 14 niko bashyirwaho ikimenyetso. Ababwanga niko bakingiranirwa inyuma, ntibashyirweho ikimenyetso. Nyuma yaho abantu bamaze igihe ikimenyetso twarabyize, twabonye ko hakurikiye igihe cy'umubabaro utarigeze kubaho, aho kwizera ko abantu Imana kugomba kugenza gute, gomba kugeragezwa. Nicyo gikurikira hano mumaze gusoma, mubona yuko hahita haza igihe cy'umubabaro utarigeze kubaho. Umubabaro twarawubonye ni igihe kiwanye n'umubabaro wa Yakobo, twarawize. Twabonye yuko uyu mubabaro Nowa yarawugize ari mu nkuge. Yagize umubabaro kugeragezwa, kwizera ko kwarageragejwe cyane, kuko yaravuze ngo Mana, imyaka 20 mbwiriza, umunsi wa mbere ko imvura itaguye, umunsi wa kabiri ko imvura itaguye. Kwizera ko kwarageragejwe, ariko Nowa ntabwo yigeze anambuka ngave ku Mana. Nowa yagumye kunamba ku Mana, aravuga ngo nubwo imvura itaragwa ku munsi wa mbere, ndabyizeye imvura izagenza gute, izagwa. Abona umunsi wa kabiri imvura ntiguye, arakomeza ashikama aravuga ngo nubwo imvura itaguye, amazi imvura iragenza gute, ndabyizeye imvura izagwa. Kugeza ku munsi wa 6 aravuga ngo nubwo imvura itaguye, imvura izagenza gute, izagwa. Natwe uyu munsi nkuko twabonye, iyi ni senteze gato, ni incamake y'Amata 24, ko turi kureba yuko Yesu n'umubwiriza w'igitangaza. Ntabwo Yesu yajyaga yigisha ngo asige abantu mu rujijo, yakoreshaga uburyo burenze bumwe kugira ngo ibishoboka byose kugira ngo abantu bashe kumva icyo yigisha. Yesu gutanga incamake muri Mata 24, gutanga Amata 24:3-9 avuga incamake yifashe Nowa, byari incamake y'ibyo yari yaravuze byose ahere ku 14 Mata 24. Nyuma muri Yakobo twabonye yuko hakurikiraho iki, Imana izaza kurengera intore zayo. Yesu azahera ko agenze gute? Yesu azahera ko azi. None tubonye ko uko iminsi ya Nowa iri, niko n'iminsi yo kuza k'Umwana w'umuntu izaba. Ukuza k'Umwana w'umuntu nukuhe? Munyemerere abariko tugenzura muri kano kanya. Ukuza k'Umwana w'umuntu kuvugwa hano nukuhe? No gukingwa k'urugi rw'imbabazi. Ntabwo arugaruka kwa Yesu. No gukingwa k'urugi rw'imbabazi, hakazanyura igihe gitoya, Yesu akazabona kugenza gute, akazabona kugaruka. Ndabizi yuko abantu wenda bamwe mu murashidikanya mukavuga muti ntabwo turabyumva, turabishyikira. Hano hari ibihamya, ndaza kubibereka muhumure. Kandi Nowa, abantu mu gihe cyo kwa Nowa, icyatumye batinjira mu nkuge niki, nuko bavugaga bati twene tubona imvura itangiye gutonyanga, tukabona ibicu bitangiye guhinduka umukara, tukabona hari ibimenyetso bisanzwe bitangiye kuza, tuzagenda iriya nkuge tuzayinjiramo kuko twamufashe kubaza, tuzi uburyo yubatse, tuzi ahantu umuntu yamenera kinjira, turabizi nta kabuza tuzagenza gute, tuzarokoka. Bahanze amaso ku gihe giheruka, aho guhanga amaso ku gihe kibanziriza ikigenza gute, igiheruka. Muri kino gihe abantu bahanze amaso kuvuga ngo nitubona agacu gatungutse iburasirazuba, tuzahita natwe tugenza gute, twihana. Aho kugira ngo abantu bahanga amaso kuvuga ngo mbese umwanzuro uri gufatirwa mu rukiko rwo mu ijuru, umwanzuro uri gufatirwa mu turobwera rwo mu ijuru ku izina ryanjye n'ubushi. Abantu bo guhanga amaso ku irangira ry'imbabazi, bahanze amaso ku bimenyetso bizerekana ko Yesu agiye kugenza gute, kugaruka. Ukabona no misi ya Nowa bibeshye, nikabona no misi imperuka bazibeshye. Cyane abantu babwirijwe ubutumwa bw'amarayika 3. Reka mbivuge ngo cyane abantu bo mu itorero ry'Abadventiste bahawe umucyo kuruta abantu mu madini yo hanze. Bantu muri itorero ry'Abadventiste mu kuri kintu byigisho. Ntabwo ndi kubahahamura, ntabwo ndi kubaciraho iteka, ntabwo ndi gushaka kugira ngo mbatere ubwoba nta nyungu mbifitemo. Ndagira ngo mbaburire kugira ngo mutazatsindwa, mutazawusha intego nk'uko mu minsi yo kwa Nowa bawushije intego. Bahanze amaso yabo ku bintu by'ukuri, byari by'ukuri koko imvura agomba kuzaza kandi yaraje.
natwe duhanze amaso kuvuga ngo tuzabona agace burasirazuba kaje, tuzabona ikimenyetso cy'inyamaswa gihanze, tuzabona ibintu bigenze gutya, ibyo tubihanze amaso. Ariko ninde uhanze amaso ku kuvuga ngo mbese izina ryanjye mu rukiko rwo mu ijuru, mbese izina ryanjye mu buturo bwo mu ijuru, aharya barimo rafatirwa icyemezo giheruka cyaba kimwe kirafatwa. Kubera iki? Kubera ko iyo bahanga amaso kuvuga ngo urugi ntirukingwa, aho ngaho nawe hageje amaso, aho ngaho mu gihe cyo kwa Nowa ntawe ugeze ahageza intekerezo. Tugiye kureba yuko kuza k'umwana w'umuntu kuvugwa ntabwo ari ugaruka kwa Yesu. Kuza k'umwana w'umuntu kuvugwa ni ikimenyetso giheruka Kristo azatanga yerekana yuko imbabazi zirangiye. Yesu agarutse amaze gufata icyemezo cya nyuma, aho buri muntu wese azaba amaze kujya mu mwanya we ubutabasha kongera kuwuvamo. Mu yandi magambo, aho mu byinshi 22 avuga ngo uwera nagumye yere, uwanduye agumye yandure, ukiranuka agumye akiranuke, ukiranirwa agumye akiranirwe. Imana yashimye yuko Nowa akinyarirwa mu nkuge bw'impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere kwari kugira ngo Imana irinde Nowa yuko yakwandura imico y'abagomeye Imana. Impamvu ya kabiri kwari kugira ngo Nowa arindwe kuzarimburwa n'umwuzure. Ntabwo Yesu azaza abantu bari maso. Jambo ry'Imana tuvuga ko Yesu azaza ari mu gihe cyitwa igihe cyo mu gicuku. Yesu azaza mu gihe cyitwa igihe cy'umwijima. Yesu azaza mu gihe abantu bashyizweyo. Yesu azaza mu gihe cya nijoro. Yesu azaza abantu batabyiteguye. Kandi uku kuza ndi kuvuga ntimubyumve ngo ni ukuza ko kuvaza Yesu aturutse mu bicu. Nabibabwiye ngo kuza kuvugwa ni ukuza Yesu avuye mu buturo bwera ahera cyane, aje gutangaza umwanzuro uheruka yamaze gufatira buri muntu mu buturo bwera mu ijuru. Nivuga kuza kwa Yesu mubyumvire kuri uwo murongo nk'uko ngiye kubibereka mu bihamya birenze kimwe. Kuza kuvugwa ni Yesu kuza avuye ku ntebe y'imbabazi amaze gufatira umuntu icyemezo giheruka. Uko kuza ndimo ndavuga nuko nguko. Uko kuza cyacyo cyemezo giheruka nicyo Yesu yavuze ngo azaza nk'umujura, azaza ari mu gicu. Ibyo ngibyo abarokore n'aba evangelicals n'andi madini ya giprotestani benshi bahita babihuza no kugaruka kwa Yesu, bakavuga bati Yesu azaza ari nijoro, masitori rizamurwe, masitori rijyanwe. Narababwiye ngo nyuma y'igice cya Matayo 24 tuzakurikiza icyiciro kivuga, tuzakurikizaho seri y'ibyigisho 10 bivuga ngo mbese tuzajyanwa mu ijuru gute. Naho tuziga ibyo garuka kwa Yesu, tuzagerageza gukuraho urujijo kuri iyo ngingo. Abenshi bashirwa kuri ingingo bakavuga bati kuko Yesu yavuze ngo aza nk'umujura, bakagira ngo nugaruka. Kandi si kugaruka, ahubwo nukuza avuye ku ntebe y'imbabazi aje gutangaza umwanzuro nk'uko umutambyi mukuru yavuzaga avuye ahera cyane amaze guhongerera ku itariki 10 z'ukwezi kwa 7. Iyo yagarukaga muri camp, iyo yagarukaga aje kubwira abantu icyemezo giheruka, yabaga aje. Uko niko kuza kwa Yesu kubanziriza kugaruka kwe, aje mu minsi, aje kutugororera kugira ngo umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze. Mu minsi 7 Nowa yarakingiraniwe mu nkuge rero. Muri iyo minsi 7 umuntu wese yamaze gufatirwa icyemezo. Hari ikintu kidasanzwe cyabaye, nuko abantu bari mu bitotsi. Bari mu bitotsi kubera iki? Kubera ko abantu bumvaga nta cyakozwe. Abantu ntabwo bari bazi ko ari icyemezo cyafashwe, kandi icyemezo cyari cyamaze kugenza gute? Cyari cyamaze gufatwa. Yani magambo icyemezo cyari cyamaze gufatwa. Imana yabwiye Nowa ngo ntiwabasha gusohoka ngo bikunde, kandi Imana yamaze kuvugira mu ijwi ry'umutima n'amaburi muntu ngo namwe ntabwo mwabasha gufata icyemezo cyo kuvaho muri ngo bigenze gute ngo bikunde. Icyo cyemezo cyari cyamaze gufatwa gihwanye n'icyemezo tuzafatirwa muri misi imeruka, aho abantu bazabwirwa ngo uwera nagumye agenze gute yere. Abantu bamwe bazabwirwa yuko bari mu murongo wo kwera ubudasubira inyuma, ubutongera gukora icyaha ngo bikunde. Abantu bagwirwa ngo murakiranuka mugumye mukiranuke uburyo batashobora gukiranuka ngo bibashe kwemera. Kandi icyo cyemezo kizafatirwa abandi ku rundi ruhande, aho bazabwirwa ngo mwe murakiranirwa nimukomeze mukiranirwe, namwe mwanduye mu mutima nimukomeze mugenze gute mwandure mu mutima, ntabwo mubasha kuzihana ngo bikunde. Mu minsi 7 ya nyuma reka dukoreshe intekerezo zacu gatoya. Mutekereza ko abantu bari hanze y'inkuge bamaze kubona, muze kunsubiza muri comment, mutekereza yuko abantu bari hanze y'inkuge bamaze kubona umunsi wa mbere imvura itaguye, Nowa yinjiye mu nkuge, harimo inzoka, harimo inzovu, harimo idubu, harimo byose n'inyoni, mutekereza yuko barushijeho kwihana no gutekereza ku by'iminsi imeruka cyabashijeho kwinangira? Mumfashe gusubiza abakurikiye, abantu barenga bangahe mukurikiye ndi kubona. Barushijeho gutekereza ku bihe biheruka cyabashijeho kwinangira? Barushijeho kwinangira. Murabona ko mu gihe cyo kugerageza kwizera kwa Nowa niko n'abantu bo hanze n'ubundi nabo barushaho kugenza gute kwinangira. Mu yandi magambo, umuntu wese aba agomba gushikama ku cyemezo yagenje gute yafashe. Murumva ko dukeneye cyane gutekereza kuri igihe kibanza kugaruka kwa Yesu, aricyo gihe
Yesu yavuze hano muri Matayo 24 abantu tujya twitiranya cyane no garuka kwa Yesu ku bicu kurusha kugihuza no garuka kwa Yesu avuye ku ntebe y'imbabazi. Icyemezo giheruka cyamaze gufatirwa buri muntu wese. Iteka mbere yuko urugi rw'imbabazi iyo rumaze iteka Imana imaze gufatirwa urugi rw'imbabazi, mbere yuko Imana ifata icyemezo giheruka, Imana irabanza igakinga urugi rw'imbabazi iteka ryose. Urugi rw'imbabazi ku Bayuda rwafunzwe ryari? Urugi rw'imbabazi ku Bayuda rwafunzwe ryari? Imyaka bari barahawe y'imbabazi, imyaka 690 pardon, gerage mu mwaka 34 niko Imana imbabazi zarangiye ku Bayuda, ariko se igihano cyabagezeho ryari? Mu mwaka 70. Ubwo rero murumva yuko ibaze kuva mu mwaka wa 34 kugeza mu mwaka 70 Imana yafashe icyemezo cyo imbabazi zabarangiyeho, ariko igihano cyo atakibageraho. Nako byageze no mu cyo gihe cyo kwa Nowa, no muri cyo gihe cyacu riko bizagenda. Mu gihe cy'Abisirayeli na Nebukadinezari twarabisonye muri Ezekiel, twarabyiganye abo tukanyigishwa, twabonye ko Imana yamanje gushyira ikimenyetso ku bantu bayo mbere yuko Nebukadinezari aza kugenza gute kurimbura umurwa n'ahantu mu gihe cya Berushazari. Imana yabanje kwandika ku rusika mbere yuko Kuro aza kurimbura umurwa. Iteka ryose Imana irabanza ikaburira abantu, iteka ryose Imana irabanza igatanga umuburo uheruka mbere yuko icyemezo gifatirwa abantu. Ariko ikibabaje, abantu muri icyo gihe bahawe kandi bazarangiye, ntabwo icyo gihe gihwanye n'iyo minsi 7 mu gihe cyo kwa Nowa, icyo gihe gihwanye n'imyaka 36 yo mu gihe cy'Abisirayeli yo kurimburwa kwa Yerusalemu, icyo gihe gihwanye n'iyo myaka yose, imyaka igenda ivari bitewe n'abantu n'igihe bahawe. Iyo myaka ikibabaje ntabwo ari imyaka abantu bihanamo, ahubwo niyo myaka abantu binangiriramo abagomba kurimbuka. Ariko kandi iyo myaka niyo myaka kwizera ko abantu b'Imana uko kuba kurimo kurageragezwa, nibwo kwizera kwabo kurushaho gukomezwa nubwo bari mu bihe bihwanye n'ibihe by'ibibabo rutarigeze kubaho. Abantu Imana bari mu bigeragezo bikomeye. Natwe twarebonye Imana izashima ariko tugeragezwa, tuzabazwa cyane. Ariko niba twarizeye Kristo, nituba twaramaze nkuko twebonye twaramaze kutagira ikintu twishingikirizo tumeze nk'umupfakazi, twarabyiganye abo twabyiganye, twabonye yuko kwizera kwacu kuzarushaho gukomera muri icyo gihe, ku buryo se azavuga ati aba bantu ntabwo bakwiriye kuba mu isi, Imana izatukimura tujyane kubana nayo kuko twaramaze kuyihitamo. Amen. No mu gihe cya Sodomu na Gomora, ijambo ry'Imana tubwira neza yuko abantu bari barahawe igihe cy'imbabazi mu buryo bukomeye cyane, ariko iteka ryose imbabazi zibanziriza, igihe cy'imbabazi kibanziriza kurimburwa. Munyemere mbasangize amagambo ari mu mwuka w'ubuhanuzi kugira ngo tugana no ku musozo, wenda ntabwo icyigisho kibuze kuba kirekire cyane. Tugana ku musozo turebe mu bakurambere n'abahanuzi, turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga ryavuze kuri ibi ngibi, ahasigaye tubihuze no muri kino gihe cyacu. Abakurambere n'abahanuzi, ndabona rwose mukurikiye, Imana ibaho umugisha. Abakurambere n'abahanuzi, icyigisho cya 7 kivuga umwuzure, nkoresheje soft copy ya online, ni kuri page nkuko nababwiye, ni kuri page ya 57. Reka dusome aya magambo. Haranditse ngo imbabazi, ukurikire, imbabazi zari zimaze gukurwa ku bwoko bwacumuye. Imbabazi zari zimaze gukurwa ku bwoko bwacumuye. Inyamaswa zo mu gasozi n'ibiguruka byo mu kirere byari byamaze kugera mu buhungiro. Nowa n'ab'inzu ye bari mu nkuge, maze Uwiteka aramukingirana, umucyo urabagirana cyane. Ariko mwumvise amagambo twatangiriye, imbabazi zari zamaze gukurwa ku bwoko bwagenje gute? Bwacumuye. Ni ukuvuga ngo imbabazi zarangiye kuri abo bantu mbere yuko igihano kigenza gute kibageraho. Mwene magambo, ahantu bagomba guhanga amaso yabo ni hehe? Ni uguhanga amaso ku gihe igihano kizazira, cyangwa bagomba guhanga amaso ku gihe cy'irangira ry'imbabazi zabo. Iyo baza ko abanyabwenge bari guhanga amaso ku kurangira kw'imbabazi, kandi imbabazi zarajyanye no gukingwa kw'iki? K'urugi. Ni ukuvuga ngo iminsi 7 yaje, imbabazi zagenje gute? Zarangiye. Imbabazi zari zimaze gukurwa ku bwoko bwacumuye, inyamaswa zo mu gasozi n'ibiguruka byo mu kirere byari byamaze kugera mu buhungiro. Nowa n'ab'inzu ye bari mu nkuge, maze Uwiteka aramukingirana, umucyo urabagirana cyane wari wigaragaje, igicu cy'ikuzo kimeze nk'umurabyo kimanuka mu ijuru, maze kibambika ku muryango w'inkuge. Urugi runini cyane rutashobora gukingwa n'abari imbere, rukingwa buhoro buhoro n'amaboko atagaragara. Nowa akingiraniwe imbere,
naho abanze imbabazi z'Imana bakingiranirwa hanze. Ikimenyetso cy'ijuru cyari cyashyizwe kuri urwo rugi, Imana yari yarukinze, kandi Imana yonyine niyo yashoboraga kurukingura. Mwumva aya magambo nanayasurinye, handitse nanone Kristo narangiza umurimo wo kuburanira abanyabyaha. Mukurikire aya magambo yanditse mu bakurambere n'abahanuzi. Iki ni igitabo mufite, ndaza kubereka n'andi magambo ari mu gitabo mudafite cyitwe Ibihame by'Itorero. Nanone Kristo narangiza umurimo wo kuburanira abanyabyaha. Meyani magambo batubwiye ngo nk'uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana muri ko kuzageza gute kuza, murumva ni comparaison, ni ukugereranya. Yesu yageranyije iminsi yo mu gihe cyo kwa Nowa no iminsi yo kugaruka kwereka. Turebe no icyo Yesu yashatse kuvuga hano. Bavuze ngo nanone Kristo narangiza umurimo wo kuburanira abanyabyaha. Murumva iminsi yo kwa Nowa Yesu ari kwihuza n'iminsi ya ryari yo gutunga ku bicu cyangwa yo kuburanira abantu mu rukiko rwo mu ijuru. Nanone Kristo narangiza umurimo wo kuburanira abanyabyaha, mbere y'uko aza ku bicu byo mu ijuru, urugi rw'imbabazi ruzakingwa. None kuza kwa Yesu kuri kuvuga mu Matayo 24 n'ukuri, ni ugutunguka ku bicu byo mu ijuru cyangwa ni Kristo narangiza kuburanira abantu imbabazi maze kurangizwa? Bavandimwe banjye, nshuti z'Imana, dukurikije iby'ubuhanuzi, nta nubwo nabonye n'umwanya wenda wo kubereka current event. Nk'uko nababwiye, nagiye ngira imbogamizi zitandukanye, ntabwo nabonye umwanya wo kubereka wenda amacenga isirimo cyangwa se n'ibibazo, ariko tuzagira igihe cyabyo. Imana izacinzira kuko mbasha kubyifuza atari igihe cy'Imana. Ariko murebe, murabona mukurikije wenda abafite amaso ahunyeza basha kureba, murabona itegeko ry'Imana riri hafi gutangazwa. Twabwiye neza ko itegeko ry'Imana ritangazwa, imbabazi zabazagenje gute? Zarangiye. Buri wese bamaze gufata icyemezo, yamaze gufata icyemezo cye ubu heruka. Matayo 24 murabona twabonye ko ni icyigisho kitureba cyane. Murabona aho tugeze kuko niyo turimo kugeza ku murongo wa 37, ntabwo turagera ku murongo wa 50 usoza kino cyigisho cya 51. Murabona Yesu ashaka ko duhanga amaso yacu he kugaruka kwe ku bicu byo mu ijuru, cyadukeneye kwihanga ku murimo uri gukorwa mu turabwo rwo mu ijuru, kugira ngo twibaze ngo icyemezo kiri gufatirwa imbere yacu uheruka ni ikihe. Niba turi abanyabwenge, dukeneye gutekereza ku gihe kirangira ry'imbabazi kuruta gutekereza ku gihe Yesu azazira. Icyo gihe kugitekereza nacyo ni byiza, ariko dukeneye kubitekereza twamaze gutekereza icyemezo kimwe cyafatirwa ku mazina yacu mu buturo bwera bwahe bwo mu ijuru. Imbabazi z'Imana zaba zikwiye kubakiranirwa. Ndacyasubiye ku bakurambere n'abahanuzi. Imbabazi z'Imana zaba zikwiye kubakiranirwa, na Satani azamaze kwigarurirwa rwose. Abazabaraza imbabazi, murumva Satani umugabane we azaba amaze kubigarurira, na Kristo azaba amaze gufata umugabane we utongera gusubira inyuma. Bazagerageza kurimbura abantu b'Imana, ariko nk'uko Nowa yarindiriwe mu nkuge, ntacyo ashobora kuba. N'abakiranutsi bazaba barinzwe n'imbaraga y'Imana. Amen. Abakiranutsi bazaba barinzwe n'imbaraga y'Imana, ntabwo bazabasha kuyobywa ngo bigenze gute, ngo bikunde. Reka dukomeze amagambo n'ubundi abakurambere n'abahanuzi araryoshye cyane, araryoshye. Reka tuyakomeze turebe uko bizagenda, cyangwa se nkuko n'ubu tumaze kubibona. Tubonye yuko concordance bakoze, igereranya bakoze hano, tubonye yuko nanone Kristo narangiza umurimo wo kuburanira abanyabyaha mbere yuko aza ku bicu byo mu ijuru. Murumva yuko umurimo uri kuvugwa mu gihe dukeneye guhuza kugaruka iminsi yo mu gihe cyo kwa Nowa, ntabwo ihuza no kuza kwa Yesu, kugaruka ku bicu ya, ahubwo kuza kwa Yesu kuvugwa no Matayo 24 ni ukuza kwa Yesu avuye ku ntebe y'imbabazi, amaze kuburanira abanyabyaha, amaze kwemera abamaze kwatura ibyaha bye bakabimushyira mu buturo bwa mu ijuru, uko abanyabyaha babishyiraga umutambyi mukuru akabijyana ahera cyane. None Yesu azaba yamaze nawe kubyivanaho, yiteguye kubishyira kuri Azazeli, ari we Satani, akavuga ati mwe mwamaze kwihana, mwamaze gufata ibyaha byanyu mubinshyiraho, nanjye ngiye kubishyira ku bateye, bityo bwoko bwanjye murakiranutse, mugomba kuzaza mukava mu isi mukaza mu ijuru tukabana. Iminsi 7 Nowa n'umuryango we bamaze mu nkuge. Dukomeze bakurambere n'abahanuzi. Nta kimenyetso cyagaragaye cy'umwuzure ugiye gutera. Muri icyo gihe kwizera kwabo kwarageragejwe. Twabonye yuko ari intambara ishingiye kugenza gute ku kwizera, kubera intore. Icyo cyigisho mwongere mugende mukiga mutarakizi. Ikibazo gishingiye ku kwizera, nta ikibazo gishingiye hagati ya pastor n'abarayiki, nta ikibazo gishingiye hagati y'idini cyangwa societe cyangwa itsinda runaka cyangwa igice runaka. Ikibazo gishingiye ku kwizera. Nta mugore wizera umugabo, nta mugabo wizera umugore, nta mwana wizera umubyeyi, nta mubyeyi wizera umwana, nta mwizera wizera pastor we, nta pastor wizera bizera be, nta mubwiriza wizerera abakurikiye igice nk'uko mubikurikiye. Umuntu wese ni intambara ari kurwana ishingiye kugenza gute ku kwizera kwe. Imana idufashe kugira ngo
twatangiye tureba systeme, ariko none ko mu gusoza Yesu yasoje Matayo 24 yatangiye ayishyira ku bwoko. Siko twabibonye, twatangiye igice cya Matayo 24 tukireba kuri systeme, tukireba ku itorero muri institution rusange. Ariko none ko Yesu ajya kurinza Matayo 24 yayivanye kuri systeme ayishyira ku muntu ku giti cye. Natwe itorero ibyo ntibikora ku itorero ry'Imana, ariko none ko mu iherezo Yesu yigisha Matayo 24 yashatse kwereka abantu yuko nubwo systeme izaba yarangiritse, umuntu wese akeneye kuvana amaso kuri systeme agatangira kuyahanga ubugingo bwe. Myani magambo, mu gihe giheruka amagaraza banazwe hejuru, buri wese azaba akeneye gusamaye. Ntabwo nkeneye gufata umwanya wanjye ngo njye kureba ngo Gani Diop yakoze ibi. Ni byiza kubireba, ni byiza kuko biranyararita, ariko ntabwo mfite umwanya wo gutinda kuri Gani Diop kuko yakoze ibi, nta cyemezo nkeneye gufata gishingiye kuri Ted Wilson. Ejo nabonye ari kwifuriza abantu Noheli, byateje intugunda kuri YouTube. Nandi mu rugendo, ntabwo nabashije wenda no kugira akantu gato byandika ko yabaye kuri Facebook cyangwa kuri Twitter, ariko reka babwize ukuri. Umuntu wese akeneye ubu ngubu kukireba icyakiza ubugingo bwe. Ni nambashiye ku kwizera. Ayo magambo yanditse mu kwembe n'abahanuzi baranditse ngo kwizera kwabo uko bari nkuge kwarageragejwe. Cyari cyo kunesha kubari basigaye hanze. Uko gutinda kwabaye ni igihamya cy'ibyo bizeraga ko ubutwa bwa Nowa ari ibinyoma bona bo hanze, ko nta muzuru uzabaho. Nubwo batitaye ku byo bari biboneye, inyamaswa n'inyoni byinjira mu nkuge na marayika w'Imana akinga urugi, bikomereje imikino no kwinezeza, ndetse bakomeza guhinyura imbaraga z'Imana, hanyuma bazenguruka inkuge ari benshi cyane, bakoba bayirimo babagize urw'amenyo birenze ibya mbere. Bivuga ngo mu gihe cyo kugerageza kwizera k'ubwoko bw'Imana, mbega ukuntu abari hanze nabo bazashobora kwinangira. Murebe ukuntu abantu batangiye banga umwuka w'ubuhanuzi, uyu munsi ari abantu bageze ku rwego rwo kwangana Bibiliya. Birahari cyane ntabwo bihari. None ko uko iminsi yo gutinda iza, uko iminsi yo kugerageza kwizera ko abashikamye mu bintu by'Imana kuhari, niko abakomeje kwanga iby'Imana bakomeje nabo kugenza gute, kurushaho kwinangira umunsi ku munsi. Muntu w'Imana kuri iki cyigisho ndakusabira kugira ngo Imana ikomeze kwizera kwabo. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, aya magambo ntabwo ndi buyasome ku bw'igihe, kuri chapitre 28 twisuzuma rubanza, page 485 paragraphe ya 2, bavuzemo umurimo muri kino gihe cy'isuzuma rubanza icyo dukeneye gukora. Yesu ngo ni umutambyi wacu mukuru, ari ahera cyane ku bwacu. Buri muntu wese akeneye kumusanga yatura ibyaha bye, yihana mbere y'uko icyemezo cya nyuma gifatwa. Baranditse muri iyo chapitre 28 ngo iki cyemezo cy'nyuma gufatwa, Kristo azaba ku n'imbabazi, asigaye buri muntu wese nta muhuza afite, buri muntu wese arwana intambara. Kristo akiri hagati y'umuhuza, hagati y'umunyabyaha n'Imana. Ntabwo ayo magambo ndibuze kuyasoma kubw'impamvu kuko ndifuza kugira ku andi magambo akomeye cyane nifuza yuko dusoma. Reka dusome aya magambo kuko niyo nifuza ko tunasorezaho. Aya magambo aboneka mu gitabo cyitwa Ihame ry'Itorero umuzingo wa 2, ni mu gitabo cy'icyongereza, chapitre 28 yitwa Worldliness in the Church, avuga ukwisanisha n'isi cyangwa se kwihuza n'abisi kuri mu itorero. Aya magambo aratangaje, ngiye kuyasomera. Ari mu cyongereza, nanze kuyashyira mu kinyarwanda kugira ngo abumve icyongereza. Ndabizi ko hari abari muri Amerika ba Gaston ndi kubabona murakurikiye, n'abandi nashyize mu cyongereza, nagumishije mu mwimere wayo, ndagerageza kugenekereza kugira batumva icyongereza bayumve, ariko abumva icyongereza mu yumva cyane nkuko nanashyize kuri screen mu murareba. Murayibona, ni chapitre volume ya 2 Ibihame by'Itorero, chapitre 28 avuga Worldliness in the Church, kuri page 9 ugana kuri page 91. Ngiye kuyasoma ukwari, ndagerageza kugenekereza mu kinyarwanda, ariko abakurikira icyongereza muraza kuyabona. Ayo ngaho yanditse mu kinyarwanda mu mukara cyane, niyo agiye kuduha igisubizo giheruka, kuko ni commentaire Ellen White yashyize ku hano kuri no somo rya Matayo 24 umurongo wa 34-39, kuko na magambo atwereka ngo none niki twakora kugira ngo urugi rutazakingwa dutunguye nk'abo muri icyo gihe. Niki twakora? Yesu yadusigiye ijambo rivuga ngo, murabibona, Jesus has left us word. Yesu yadusigiye amagambo avuga ngo watch ye therefore, nukome maso. Aya magambo iyi commentaire Yesu yayikoze kuri aya magambo yo muri Mariko 13:33 kugeza 37 avuga ngo mujye mwirinda mu maso, musenge kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Ni nk'umuntu wasize urugo rwe ajya mu kindi gihugu, abagaragu be ubutware, umuntu wese agwa umurimo we ategeka umukumirizi kuba maso. Nuko namwe maso ko mutazi igihe nyurugo azaziramo. Bref, aya magambo Ellen White yashyizeho commentaire hano mu Ihame ry'Itorero avuga ngo Yesu yadusigiye amagambo avuga ngo nuko mujye mu maso.
mujye mu maso kuko mutazi igihe nyir'uruzabibu azagenza gute azazira. Noneho ariko ibyiza reka nyasome uko yanditse. Mariko 13 33 kugeza 37. Yesu yasize avuze aya magambo 33, mujye mwirinda mube maso musenge kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Niyo hano mu cyongereza niko barimo barabivuga. 34, ni nk'umuntu wasize urugo rwe ajya mu kindi gihugu, aha abagaragu be ubutware, umuntu wese ahabwa umurimo we ategeka umukumirizi ku maso. Nuko namwe mube maso ko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari nimugoroba cyangwa mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse, atazabatungura agasanga musinziriye. Icyo mbabwiye ndakibwira bose, ntimugenze gute, ntimube maso. Aya ni magambo bavuze kugera ahangaha. Hano Ellen White arandika, we are waiting and watching for the return of the master. Turi maso kandi dutegereje kugaruka kwa Yesu, who is to bring the morning, lest coming suddenly he found us sleeping. Ati dukeneye kuba maso kugira ngo ataza agasanga tugenje gute, dusinziriye. What is the time he is referred to? Ese iki gihe kiri kuvugwa cyo kuzaza kirimo kiravugwa hane ikihe? Not the revelation of Christ in the clouds of heaven to find the people asleep. Ntabwo ari igihe cyo gushurwa kwa Kristo aje mu bicu byo mu ijuru aho bazasanga abantu basinzira. Icyo gihe kiri kuvugwamo hano, yaba ari muri Matayo, yaba ari muri Luka, yaba ari no muri Mariko. Hano oya, abo icyo gihe ni iki? Ellen White arandika ngo no, but to his return from his ministration in the most holy place. Ni igihe azaba agarutse arangije umurimo we wo mu buturo bwera bwo mu ijuru, of the heavenly sanctuary, wo mu buturo bwera bwo mu ijuru, when he lays off his priestly attire and clothes himself with garments of vengeance. Ni mu gihe Yesu azaba maze arangije umurimo wo mu buturo bwera bwo mu ijuru, maze yiyambure imyambaro y'ubutambyi, yambare imyambaro ye kugira ngo noneho yitegure kugaruka nk'umwami w'ubwiza. And when the mandate goes forth, he that is unjust, let him be unjust. Icyo gihe nibwo azavuga ngo ukiranirwa agumye akiranirwe, uwayandure umutima agumye yandure, ukiranuka agumye akiranuke, uwera agumye yere. Murumva kugaruka kuvugwamo hano ari ukuhe? Kugaruka kuvugwamo hano ni ukuhe? Nugaruka ku bicu byo mu ijuru? Oya. Umuntu wese utegereje gufata icyemezo ashingiye kugaruka ko mu ijuru azatungurwa, azasangwa, azabwirwa ngo waratinze cyane. Yesu mu yandi magambo atwigishije Matayo 24 tuyigira mu itangiro igice kitubwira ku gihe cyo kwa Nowa, atagendera ikindi kiracirabura, agendera kugira ngo atubwire ngo mwifate icyemezo cyo kwihana mbere yuko imbabazi zigenza gute zirangira. Kubera iki? Kubera ko ibyo maze igihe kirekire mwiga bivuga ku itegeko ry'icyumweru, ibyo maze igihe kirekire mwiga bivuga ku itegeko ku kimenyetso cy'inyamaswa, ibyo maze igihe kirekire mwiga ku bijyanye n'agahembe gato n'ikiza cy'umurimbuzi. Ibyo ni ukuri, ariko ibyo ngibyo bizaza nyuma umuntu wese yaramaze gufata icyemezo cyo gihenje gute giheruka. Uwihana yaramaze kwihana, ukiranirwa yaramaze gukiranirwa, umuntu wese yaramaze gufata icyemezo giheruka, yaramaze gufata icyemezo cye ubugingo. Kubera iki? Kubera ko kuza kwa Yesu kuvugwa ni ukuza kubanziriza kugaruka kwe ku bicu byo mu ijuru. Imana idufashe kugira ngo umuntu wese wowe uriye kino cyigisho nawe uzagikurikira nyuma, Imana igufashe kugira ngo ufate icyemezo cyo kugira ngo wihane imbabazi zitararangira, ufate icyemezo cyo kugira ngo usange Kristo mu buturo bwo mu ijuru, urugi rutarakingwa, urugi ruri hafi gukingwa nshuti z'Imana. Ibi bintu byose by'amanyanga ashingiye kuri corona, urukingo ashingiye ku migambi ya zekimenisme, itegeko ry'icyumweru, gahunda zo kugira ngo abantu bashyirwe mu byiciro runaka byo kugira ngo bagenzurwe. Ibi byose nta kindi bigendereye kugira ngo itegeko ry'icyumweru rifatwe, ritangazwe, kandi ijya gutangazwa tubwirwa neza yuko rizatangazwa imbabazi zaramaze kugenja gute, zaramaze kurangira. Ntabwo umuntu azabasha kuba kwihana ngo bishoboke. Imana igufashe kugira ngo we kuzatungurwa. Niba tugiriye ubuntu ku Mana, Imana ikaba twigisha icyigisho cyiza nk'iki, tukaba dusobanukiwe ibirenze ibyo Imana ahari twarize nabi, Imana ikabikosoye uyu munsi. Imana igufashe kugira ngo ufate icyemezo cyiza cyo kugira ngo yegure Imana bigishoboka. Hano muri kino gitabo n'ubundi biri mu Cyongereza, nanze gusoma amagambo menshi, bavuze yuko ngo when Jesus ceased to plead for man, ubwo Yesu abarangije gusabira imbabazi abanyabyaha,
The cases of all are forever decided. Umwanzuro buri wese wamaze gushyirwaho. This is the time for renocking with his servant. Imana izabamaze gufata icyemezo umuntu wese, izabamaze gufata icyemezo umuntu wese. To those who have neglected the preparation of purity and holiness. Ku muntu wese wamaze kwirengagiza, wamaze kunegligera n'iki? Wamaze kwirengagiza gufukora umurimo wo kwitegura wo kwezwa n'ubutungane, which fit them to be waiting once to welcome their Lord. The sun sets in gloom and darkness and rises not again. Umuntu wese wamaze kwirengagiza uyu wo kwitegura ubutungane no gukiranuka, uyu muntu baranditse ngo azasigara abudikiwe n'umwijima, umwijima w'icuraburindi. Nabivuze muri make kuko biri mu cyongereza amagambo narayasomye, nanze gukora translation ariko ari imbere yanyu, wenda mwakora screenshot umuntu ushaka kuyasoma neza, ni mpamvu nashyize hano, muraza komeza kuyasoma. Ikigenderewe muri kino cyigisho ni iki? Ni ukugira ngo dufate icyemezo nk'uko mubibona hano, mbere y'uko Yesu arangiza gufatira icyemezo buri muntu wese. Dusange Yesu binyuze mu kwihana, binyuze mu kwicisha bugufi. Buri muntu wese narebe uko yakiza, narebe ukuntu ubugingo bwe bwakira, kuruta kureba abandi. Ibibazo byinshi nkunda kwakira, nibazo abantu bambaza ngo mbese ko pastor wacu yatubwiye ibi, mbese ko mukuru wacu itorero, mbese ko wacu byagenze gutya. Ibyo ni byiza kubimbwira, ni byiza no kubibona, ni byiza gusharinga experience, ariko ni byiza no kurenga iyo ntambwe umuntu akareba ngo ariko ibyo ngibyo ko mbimenye ngiye bite n'ubugingo bwanjye. Imana igufashe kugira ngo utekereze ku bugingo bwawe. Muri kiriya gihe no watekerezaga ku bugingo bwe, yaravuze ati nubwo abantu baze kwinjira mu nkuge, reka njye nyinjiremo, kubera ko ibyo Imana yavuze ndabyizeye ko bizagenza gute, bizasohora, kandi amaherezo byarasohoye. Imana igufashe kugira ngo ufatire icyemezo cyiza ubugingo bwawe. Nicyo isengesho ryanjye muri uyu mugoroba ngusabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka duce bugufi Imana icyubahiro, maze ufatanye nanjye gusenga isengesho risoza. Mana yacu, Mana idukunda, Mana turemye, Mana duhaye Yesu, Mana duhaye ijambo ryawe, tugushimiye amagambo meza twigishije, tugushimiye ko twigishije kwihana, tugushimiye ko mu Matayo 24 watangiye wigisha systeme ari ugasoza wigisha umuntu ku giti cye. Natwe tugushimiye yuko tubisobanukiye muri uyu mugoroba. Mbega ukuntu twarihenze, mbega ukuntu twaribeshye, mbega ukuntu isomo twarigibeshyeho kenshi cyane twibwira ko garuka kwa Yesu kuvugwamo hano guhura no mu gihe cyo kwa Nowa ari kuza ku bicu. Ariko tusobanukiwe yuko ahubwo ari ukuva ku n'imbabazi icyemezo cya buri wese cyamaze gufatwa. Turabizi neza ko itegeko ry'icyumweru ritaratangazwa, ryarasinywe, riri mu mategeko ya buri gihugu, imigambi yaracuzwe. Ibyo turabizi neza, ibimenyetso turabifite, twarabisomye, turanabirebesha amaso. Ariko ubwo taratangazwa ni ikimenyetso cyerekana ko uracyari ku n'imbabazi. Turagusabye kugira ngo utubashishe Mana gusiganwa buri muntu wese amaramaze. Ijambo ryawe riratubwira ngo dukene kujya mu bwami bw'Imana ntwane zikabugishamo imbaraga. Mana utubashishije buri muntu wese kwinjira mbere y'uko urugero ukingwa, kandi tubonye ko kwinjira ni ukwihana, ni ukugusanga aho uri kugira ngo tuguheze ibyaha byacu, utuvunjire ude gukiranuka kwa Kristo. Mana utubashije, utubashije kukwiyegurira, utubashije umuntu wese gufata icyemezo, afatira icyemezo ubugingo bwe bikiri none, kugira ngo numara gufata iki cyemezo, numara kuza tuvuga ari nako kuza twabonye mu ijambo ryawe, numara gufata icyemezo gisoza, numara gufata icyemezo giheruka, uzagifate Mana. Hari benshi kubw'iki cyigisho, hari benshi bazaba baramaze gusobanukirwa kandi baramaje no kugarukira. Ndagushimiye ko mu mfuruka enye z'isi z'abari bukurikira kino cyigisho hari abari buze gufata icyemezo bakavuga bati natwe tuzi neza ko icyumweru gitangazwa nk'uko twabibwiwe, tuzi neza yuko kandi nk'uko twabyize icyumweru gitangazwa, imbabazi abazarangiye. Bityo Mana tanga imbaraga, fasha buri muntu wese kugira ngo akwiyegurire. Ndakwinze kugira ngo umwuka wo gukerensa ndetse n'imbaraga Satani zo kugira ngo abantu bashidikanye ku byawe uzigwabize Mana, zigwabize mu mitima abantu basobanukiwe ijambo ryawe bakaba baragiye barikense by'igihe kirekire. Ndakwinze kugira ngo umwuka wera yongere atsinde imitima abana bawe kubw'ijambo ryawe twize. Mana tsinda imitima buri muntu wese kugira ngo kubwira ijambo umuntu wese wumva icyigisho n'uzacyumva abashe kukwiyegurira. Nicyo nifuza, nicyo wifuza, nicyo dushakaho. Tugushimiye kandi ko ubwo tubyifuza nawe ari byo wifuza ubikore mu mitima yacu, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Turasoje ku bw'iki cyigisho kandi tuzakomeza ejo. Nzongera mbabwira isaha tuzigira ikindi cyigisho cyiza cyane nanone
cyavuye kuri systeme ahubwo gisigaye kireba umuntu ku giti cye. Nkuko nari narabibateguje narababwiye ngo ibyigisho uko bigana ku musozo ni Yesu wabyigishije, ntago ari njye. Cyo ndi gukora gusa ndi umuyoboro Yesu ari kunyuza ibyo yigishije, ntago ari njyewe. Rero uko turimo turasoza ibyigisho tureba yuko birimo biragenda bisoza byereka buri muntu wese ko akeneye kwihana, Imana tubashe kwakira impano yo kwihana mu izina rya Yesu. Mwami Imana ibahe umugisha na hejo.